ubundi umusatsi uvuga iki wowe n'umwishi cyangwa n'umubyeyi Lil G ari mu gitondo Mvuye igikondo mbona foni irasomye mpamagawe n'abatonto bata interineti wayiciye aho uciye hari kurangwa n'abapaparazi n'abutazi si comeback hoya si comeback kuko naho nagiye ndacyari nyirikamba mutazabitiranya ngo mumbuze gutamba uko kubaho kwanjye ninge nta wundi namba ngaho TikTok They talk, they really wanna walk more than walk. Ubwo nanjye nkibaza niba ari cyo bitanga niba umusaruro ari cyo uvuga cyangwa utanga ariko si ubundi buriya umusatsi wawe uteye ute wumva guteye ikibazo se none se wabandura ushaka iki hari we bavuze se aha niba kurekera umusatsi umusatsi Niba kurekera umusatsi ubundi se hari ikibi cy'umusatsi byo Niba kurekera umusatsi umusatsi Niba kurekera umusatsi ubundi se hari ikibi cy'umusatsi byo Abagore ngo sindi ntore ngo have rwose uyu ntungwa n'abasore si byikora cyangwa kuba umugabo n'ubutore si bikorwa cyangwa ibitekerezo si byo abasore sore kuba byababaje gusa njye mbona ari umwanya mwe mwatakaje sindi bubye uturwanga ishyari cyangwa ibindi nkabyo kuko sinsubiza nk'ufite ikibazo ntacyo I'm still Lil G A real G, the one you always see, whether you want or not. Ibu bifate neza byo mbiguhaye nka note imyaka 15 muri ibi nkori note ariko si ubundi buriya umusatsi wawe uteye ute wumva guteye ikibazo se none se wabandura ushaka iki hari we bavuze se aha niba kurekera umusatsi umusatsi niba kurekera umusatsi ubundi se hari ikibi cy'umusatsi byo niba kurekera umusatsi umusatsi niba kurekera umusatsi ubundi se hari ikibi cy'umusatsi byo turahenda wa none se rero cyangwa uko nashobora kuryama uko nshaka buri ugenze ute cyangwa uko nashaka Leza bi